banyarwanda banyarwanda kaziinuti bakunzurubugaizatuiebatugaceceka tubireba turi kucyumweru tariki cshshatu ukwezi kwa gatanu umwaka wibihumbi bibiri na makumyabiri na rimwe mukaba mugiye gukurikirana ikiganiro biza tubireba tugaceceka ni ikiganiro mutegurirwa n'urubuga biza tubireba mukakigezwaho nanjye jeanne pomsene muramusanga Inshuti muteze amatwi tubibutse ko iki kiganiro twagiteguye mu rwego rwo gushishikariza abanyarwanda gucika ku muco wo kurebera no guceceka amahano cyangwa andi makosa yose akorwa mu muryango nyarwanda cyane cyane ko twasanze uko kurebera no guceceka ari aribyo byagiye bituma igihugu cyacu u rwanda kigwa mu kangaratete inshuti mu amatwi iyi niyo mpamvu ituma duhora dushishikariza abakunzi b'ikiganiro biza tubireba tugaceceka ndetse n'umuryango nyarwanda muri rusange kwamagana ikibi icyo aricyo cyose utitaye kugikora cyangwa ugikorerwa inshuti mu duteze amatwi nk'uko dukunze kubabwira inshuro nyinshi ntabwo dukunze kuza muri studio tuvuga ku izina ry'umuntu ku giti cye umuntu umwe ahubwo inshuro nyinshi tuza tugira ngo tuvuge ku bibazo rusange bireba umuryango nyarwanda wose nyamara kandi iyo umuntu umwe ku giti cye akoze cyangwa akavuga ibintu bitari byo birimo kurangaza cyangwa kubeshya umuryango nyarwanda akavuga cyangwa agakora ibintu bishobora guhungabanya umuryango nyarwanda ibyo bituma rwose dushobora gufata umwanya tukavuga kuri uwo muntu ishuti muduteze amatwi uyu munsi rero tugiye kuganira mu kiganiro turi buganire ku mudepitekazi ku musenateri kazi witwa mureshya nkwano uyu nguyu mu by'ukuri kuri uyu wa gatanu tariki cumi n'enye z'ukwezi kwa gatanu nyine ibihumbi bibiri na makumyabiri na rimwe akaba yaragaciye aho yatanze ubuhamya mu ihuriro ry'urubyiruko ryiswe igihango cy'urungano inshuti mu duteze amatwi uyu mudamu rero senateri mureke nkwano mu by'ukuri yatangaje abantu benshi cyane benshi bamubonye nk'umuntu wihariye ni umudamu benshi bagaragaza ko rwose yashyizwe cyangwa se yatanzwe imbere n'inda nini akaba ari imivugisha byo cyane cyane ko n'imiterere ye igaragaza yuko mu by'ukuri ahora yiteguye kurya ubirebeye ku minwa ye ibi rero abanyarwanda bakavuga yuko mu by'ukuri ngo n'ubundi akari ku mutima ariko gasesekara ku munwa ubwo rero tugiye kuganira kuri uyu mudamu mu by'ukuri uvuga ibintu bitari ukuri namba bidafite aho bihuriye n'ukuri ahubwo bigaragaza ko abiterwa n'imbehe ariraho uyu mudamu mu buhamya bwe yatangiye yerekana ko mu by'ukuri ngo mu mirere ye mu mikurire ye mu gace yakomokagamo mu bayobozi mu barimu babigishaga ngo yari yaratojwe ibintu by'ubuhutu cyane bimwinjiramo ngo bimwinjiramo cyane ngo ku buryo yumvaga nyine ngo afite agaciro kadasanzwe kuba hari umutukazi kandi ibyongibyo ngo bikagendana n'umutima utari mwiza ibi rero bikaba bishoboka kubera yuko mu by'ukuri iyo ni imiterere iba ari iy'umuntu ku giti cye ariko bitavuze yuko iyo ari imiterere y'abahutu bose inshuti mu duteze amatwi uyu mudamu yakomeje atanga ubuhamya yakomeje atanga ubuhamya ariko hagati aho ngaho nkabangira ngo nanashimire ababyeyi be ku gikorwa bakoze kuko uyu musenateri yavuze yuko ngo mu by'ukuri ngo aho agereye mu rwanda ngo akareba ukuntu yakiriwe muri leta iyobowe n'ingabo za fpl nkotanyi ngo yasubije intekerezo inyuma ngo yumva arigaye cyane bimwe mu byamuteye kwigaya ngo ubwo buhutu yari yarishyizemo nyamara kandi ntabwo ari ikibazo cy'ubuhutu ni ikibazo cy'imico n'imiterere y'umuntu kuko nk'uko twabivuze ntabwo abahutu bose bateye nk'uko mureshya nkwano avuga yari ateye icyo gihe rero ndetse akanavuga yuko ngo ubwo buhutu ngo ubwo buhutu ngo ari na bwo bwamuteye guhunga kugeza yisanze mu mashyamba ya kongo ndetse akavuga ko ngo yanabifashijwemo n'abasirikare b'abafaransa ngo babashishikarizaga guhunga ariko uyu ntabwo yari igitambambuga kuko yasobanuye ko mu by'ukuri yigaga muri segonderi icyo gihe rero nk'avuga nti umuntu utari igitambambuga kuki niba atari afite impamvu zo guhunga yishinze abo bamushishikarizaga guhunga ntagume mu gihugu banyarwanda banyarwandakazi uyu mudamu yakomeje avuga ko yigaya cyane ngo kuko ubwo yigaga muri segonderi ngira ngo mu wa gatatu ngo yigeze gutaha ajya iwabo avuye ku ishuri ajya iwabo ari muri wikende noneho rero ngo ageze iwabo asanga munsi y'igitanda cya nyina umubyara hijishemo umusore wo mu bwoko bw'abatutsi witwa mutuyimana olivier icyakaba nacyo cyatumye nyine tuvuga tuti dushimira ababyeyi be kuko ibyo ari byo byose nubwo yagaragaje ko we yari yuzuye ubwo buhutu kandi agashaka kwerekana ko ubuhutu aribwo bugira nabi iwabo bo ko bari bameze kuko birumvikana ko nyina yari ahishe umwana w'umututsi witwa mutuyimana olivi ntekereza yuko n'ubundi benshi mu banyarwanda iyo bajya kugira uyu mutima ntabwo haba harapfuye abantu benshi uyu musenateri rero akavuga ati njya numva nigaye cyane nkumva mfite n'ipfunwe ati kubera yuko naratashye ngeri iwacu mu rugo nsanga munsi y'igitanda harimo umwana w'umuhungu uryamyemo hanyuma sinabyitaho sinajya kubaza ngo ese ku aryamye munsi y'igitanda ngo biragira nimugoroba ngo nyina arababwira ngo mugende muhamagara undi mwana azarike noneho nyina noneho baragenda bahamagara uwo mwana umwana araza barasangira ariko ngo mureshya nkwano nubakaba cyigaye yuko atigeze yumva hari icyo bimubwiye ngo ntabwo yigeze yumva hari icyo bimubwiye ngo ndetse bwaracyeye mu gitondo yisubirira ku ishuri n'ubundi yumva ntacyo bimubwiye ariko n'ubundi murumva ko n'ubundi ni bya bindi mu kinyarwanda bavuga ngo umuntu asiga ikimwirukankana ntasiga ikimwirukankamo n'ubundi urumva ko uwo mutima muke wo kutagira urukundo uwo mutima muke wo kutagira impuhwe ngo yibaze ati kuki uriya mwana mugenzi wa wanjye ari munsi y'igitanda bugacya mu gitondo agasubira ku ishuri atanabyitayeho n'ubundi n'uyu munsi uracyamukurikirana uwo mutima n'ubundi turaza kuwukomeza tuwerekane uburyo mureshya nkwano n'ubundi atigeze ahinduka mbega ubugwara icyo gihe yari afite n'ubundi n'uyu munsi aracyabufite yatanze ubuhamya rero avuga uwo musore ubungubu ngo ni umugabo mukuru ndetse akaba afite n'akazi keza ngira ngo muri banki mu karere k'iwabo aho ayoboye ishami rya banki aho ngaho ibyo rero ni byiza cyane kubera ko uwo mwana nyine yaje no kurokoka n’ubwo ngo yaba yaraje kubura ababyeyi be mu gihe cya jenoside ariko we yararokotse ariko byumvikane neza ko n'ubundi umutima mureshya nkwano yari afite ntabwo ari uw'ababyeyi be bari bafite kuko we yari afite umutima mubi utandukanye n'uw'ababyeyi be bari bafite wo guhisha umwana nk'uwo ng'uwo bishatse kuvuga ko umutima yari afite rero ntabwo ari umutima w'ubuhutu ni umutima we ku giti cye mubi hanyuma rero uyu mureshya nkwano ngo kugeza uyu munsi iyo yikontoroye ngo asanga ngo icyo gihe ngo yari ari mu cyiciro cy'abantu barebera ibintu ngo bakabiceceka ntibagire icyo babikoraho kandi ntitujya gusesengura ibyamureshya nk'ahantu turasanga n'ubundi n'uyu munsi ariko agiteye hanyuma rero mu buhamya bwe uyu mudamu yakomeje ashima inkotanyi cyane azishimagiza avuga ati njyewe ndababwiza ukuri ko abantu bavuga ko inkotanyi zaje muri zahire kwica abahutu atari byo ahubwo ko ari ikinyoma ati none se zaba zara rizazanywe no kwica abahutu zikanahana zikagenda zihetse umugabo wanjye mu mashyamba kugeza ubwo batugejeje ku ndege ikatuzana hano mu rwanda ariko sinzi niba mu by'ukuri muri nshya nkwano bisobanuye abahutu bose cyangwa se bisobanuye abanyarwanda bose bari bari mu mashyamba ya kongo muretse nkwano ni muretse nkwano ku giti cye kandi mu by'ukuri n'uyu munsi ari senateri niwe ku giti cye uko bigaragara kuko n'ubundi biragaragara ko ibyo avuga n'ibyo akora ari ku nyungu ze wenyine ibi mpamvu mbibabwira ni iyi dufite imfubyi dufite abapfakazi mu by'ukuri ku mpande zombi ku mpande zombi dufite imfubyi n'abapfakazi dufite imfubyi zo waba mu bwoko bw'abatutsi ziciwe n'interahamwe n'abandi baturage bari bifatanyije nazo dufite abapfakazi birirwa barira binchike biciwe imiryango biciwe abana bakicirwa abagabo bishwe n'interahamwe kandi dufite impfubyi n'abapfakazi biciwe n'ingabo za rpf inkotanyi biciwe n'ingabo za rpf inkotanyi guheraho intambara yatangiriye kugeza ikwiriye mu gihugu cyose kugeza abantu bambutse mu mashyamba ya kongo za kibeho hariya ku gikongoro hose izo mfubyi ziruzuranye ariko iki kwereka ko uyu mugore ari umugenda nini wirebaho gusa we aravuga yuko ngo inkotanyi zisobanuye izijyamo inkotanyi ngo bisobanuye ubuzima ngo bisobanuye kubaho ngo inkotanyi ntizica ngo zitanga ubuzima n'ahantu umuntu yavugye nabi inkotanyi ni ahantu zadukuye bambaye iko bivuga neza cyane inkotanyi ntabwo ari abantu basanzwe ni izina rero na neza rero na none ngo inkotanyi ni ubuzima inkotanyi ni ubuzima none se abanyarwanda banyarwanakazi ndagira ngo mbaze usibye inda nini uyu mugore urimo kuvuga ko inkotanyi nta muntu zishe kandi ari umusenateri ni ukuvuga ko atazi byibuze byibuze umupfakazi umwe cyangwa babiri kuko we yivuze kugitike donc yivuze ko kuba inkotanyi zaramuvanye muri we n'umugabo we zika mugeza mu gihugu uyu munsi akaba umunsi ategeri bivuze ko nta munsi inkotanyi zishih ngaho yarari ahantu hose ntambara yanyuze muri kongwe noneho rero uyu munsi nkibaza nti reka tunamubaze tuna, tuna niba byashoboka niba ashobora kumva kuzumva iyi video tunamubaze ngo aho wicaye muri scene nta nubwo wari wumva umu um, tukazi umwe cyangwa umwana w'imfubyi w'umuhuto wiciwe n'inkotanyi kandi zikamwicira ababyeyi nta cyaha bazikoreye nk'uko intera hamwe zabikoreye abo mu bwoko bw'abatutsi ubu aho yicaye muri sena ntajwi na rimwe ritaka dukurikije twebwe ibyo tunumva tunabona mu buzima bwa buri munsi we nka senateri nta na kimwe azi ariko aragira ati ndababwiza ukuri ko ijambo inkotanyi bisobanuye ubuzima bisobanuye kubaho ati none se mu by'ukuri ubu ngubu inkotanyi zari kuba zica abaturage b’abahutu zisanze mu mashyamba ya kongo zikaba zarangaruye hano zikazanzana n'umugabo wanjye wari urembye uyu munsi nkaba ndi umusenateri mu nyumvire ariko ibingibi ni inda nini ni amaco y'inda ni amacu y'inda kuko inkotanyi zishe mu buryo bw'ubucakura bwinshi birashoboka ko atishwe kubera ko hari hari impamvu yo kwirinda ko hagira abandi bantu babona ko inkotanyi zirimo kwica ariko imirambo yarararaye mu gihugu ahantu hose za byumba uyu musenateri inkotanyi zitari zafata igihugu kuko yari umwana wiga muri segonderi yari atarumva inkambi za nyacyonga z'imfubyi n'abapfakazi bahunze ibyumba biciwe inkotanyi ariko nyine nk'uko mu mureba ntabivuze ngo n'uko agaragara n'iminwa ye byose biragaragaza ko ari umuntu yiteguye kurya kandi ibirimo imbere mu muntu nibyo bisesekara inyuma umutima w'inda nini waramurenze kubera ko ari senateri akaba yumva atsimbaraye ku mushahara wa senateri biratuma yirengagiza ukuri kose none se we aravuga ngo ngo inkotanyi zisobanuye ubuzima ngo bisobanure ubuzima kubera ko ngo zamukijije we n'umugabo we ndetse niba zaragukishije we muhe rishya nkwano ngeze ikangicira umuvandimwe wanjye umwana w'imyaka cumi n'ibiri zimusanze ahantu yari yicariye mu gitondo kuri fondasiyo y'inzu ari wenyine zikamwica zikamurasa umwana w'imyaka cumi n'ibiri muri wowe muri wowe wumva yuko kuba utarapfuye bisobanuye ko nta wundi muntu njye mvuze ubu ariko se abanyarwanda barira biciwe abantu muri za byumba biciwe abantu muri kigali ngari biciwe abantu muri ruhengeri biciwe abantu za kibeho uyu mugore nta n'umwe yigeze amenya ku buryo avuga ati nta muntu inkotanyi zigeze zikoraho ijambo inkotanyi bisobanuye ubuzima bisobanuye kubaho ubu se reka mbabazi ni gute umuntu w'umusenateri ashobora kuvuga ngo kuko ntapfuye ngo ubwo bivuze ko abo bantu nta wundi muntu bishe abantu mwakurikiranye za gacaca mwese murabyibuka hari ka zagiye zigaragara muri gacaca z'abantu hamwe bagiraga gutya bakaba bafata nkumuntu umwe cyangwa babiri bakamuhisha nyamara barangiza bakajya kwica ahandi ni ha. eioniubuhamya bwo muri gacaca bwagaragaye kenshi bwose umuntu bikagaragara ko yari ko umwe cyangwa ya yarangiza akaba yajya kwica ahandi se ubu mureshyankano aho yari ahagaze bisobanuye inkambi zose zo muri congo bisobanuye nk'inkotanyi hose muri congo aba rero ni abantu baba bararenzwe n'inda nini ni abantu baba barafashweho bunyago ni abantu baba basigaye bene ba bantu bita ngo ni muheto ingaruzwa muheto rero ivuga igakora ibyo wayigaruje uwo muheto nyine ayitegetse ibyo ayitegetse uyu ni umusenateri usoma ubu arabona umuryango w'abibumbye ari abasazi ku buryo batinyuka gukora raporo bakavuga bati twasanze muri kongo fpl yarahishe abanyarwanda aba bo mu bwoko bwabaho tubagera ku 1340 ubu mu by'ukuru wamufata mu mutwe we niba azumva iki kiganiro mu mutwe we hari nka scanner musikana iyo ya yamusikana rezirita zayo zikerekana zigahuza nibiri mu mutwe we ko atigeza abona cyangwa amenya umuntu wishwe n'inkotanyi hmm? banyarwanda banyarwandakazi hari abantu bishimira cyangwa banezezwa no kumva ibintu bitari ukuri ariko ndagira ngo tubwire urubyiruko kuko ni rwo rwanda rwejo urubyiruko ni rwo rwanda rwejo hari ibintu bivugwa n'abantu bakuru hari ibintu abantu bakuru babeshya urubyiruko ariko urubyiruko ntabwo rukwiriye rukwiriye n'umunsi n'umwe gukomeza kwemera kugendera ku binyoma by'aba bantu none se niba uri umwana w'urubyiruko uri imfubyi intera amwe zarakwiciye ntagahinda birababaje ariko hirya yawe nawe mu bana mwigana mu ishuri mu bandi bajene mu kinana muri karitsiye uzi abandi bana b'imfubyi hanyuma umuntu nk'uyu warenzwe n'inda nini warenzwe n'inda nini akaza akavuga ngo ngo inkotanyi ngo bisobanuye ubuzima ngo ntizari kwica abantu ngo nizirangiza ngo nge zinzane nk'aho we izina mureshya nkwano bisobanuye abandi banyarwanda bose ibyo rero urubyiruko rukabyumva rukabyemera ejo urundi rubyiruko nanone rukabwirwa ngo nta batutsi bishwe cyangwa ngo nta interahamwe ntabwo ari zo zabisha ibintu nk'ibyo none abana b'urubyiruko bumva ibintu nk’ibi nk'ibingibi bakacanganikirwa bakayoberwa icyo bafata n'icyo baregwa dore bamwe hari abaturuka ku ruhande bakababwira ngo interahamwe ntabwo ari zo zabishe ni inkotanyi zabishe gusa kuko nubwo binavugwa ko ngo hari inkotanyi zacengeye mu nteramwe rwishwa zigakora ubwishanyi ariko ntabwo abana bagomba kubwirwa ngo ni inkotanyi gusa zabikoze intera amwe zabayeho mu gihugu zikora ibyo zikora ku manywa yihangu zihohotera abantu niba udashoboye kubwira umwana wawe ukuri ngo umubwire ibyabayeho uko biri wumva werekeza hehe uwo mwana wawe kuko kubwira umwana wawe ibintu bitari ukuri nta wundi uba guhemukira niwe urimo guhemukira kuko uri kumwima amateka y'igihugu ce kandi ejo cyangwa bundi ashobora kumugiraho ingaruka abantu rero bashyigikiye fpr n'ibitekerezo byayo nabo bajya hariya bakiha kubeshya abana b'urubyiruko ngo fpr ngo fpr ngo bisobanuye ubuzima ubwo se abo bana mubwire ibyo bintu mutekereza ko mubategurira ejo hazaza hameze hate bo bazaba biyumva nk'abantu barenganye bonyine kandi hari abandi hariya nabo barimo kurira ayo kwarika babuze uwo batakira babuze uwo bereka agahinda kabo urubyiruko rw'u rwanda birashoboka kuvuka mu miryango y'abatutsi birashoboka kuvuka mu miryango y’abahutu ariko icyo ugomba kumenya ni ubwicanyi bwabaye mu rwanda bwabo bwakorewe abatutsi bwabo bwakorewe abahuto bwarabaye nta muntu ukwiriye kuba ariko menya ngo bwakozwe muri ubo buryo ubwakorewe abatutsi bwakozwe n'interahamwe n'abandi baturage bake bari biyemeje gufatanya nazo ubwakorewe abahutu bwakozwe n'igisirikare cya rpf inkotanyi hari abaturage bakeya bo mu bwoko bagiye batunga agatoki bakabeshyera abaturanyi babo bakababeshyera ko bari interahamwe inkotanyi zikaza zikabatwara zikabica

mundebere vrem hanyuma yarangize akavuga inkotanyi ngo zamukuyemo ng ubuhutu ngo zimuhindura umunyarwanda ntabwo ikibazo ari ubuhutu ikibazo ari ubututsi ikibazo ni imitekerereze y'umuntu ku giti ce ikibazo niimitekerereze yawe wowe mureshya nkano wari wuzuye uwo mutima wo kwikunda nubwo atari by'iwanyu bari baragutojeje kuko wowe urivugira uti ngenda nai nyuzuye ubuhutu ni nabwo bwatumye ngera mu mashyamba ya kongo nyamara iwanyu bo barahishaga bahisha abana b'abaturanyi urumva ko ni ikibazo cy'imitekerereze yawe ubwawe ibyo ni ibintu bishobora gukorwa n'umuhutu ni ibintu bishobora gukorwa n'umutuku ibyo rero uvuga uti nterwipfunwe nuko nasanze umwana iwacu ari munsi y'igitanda bugacya mu gitondo nkanisubirira ku ishuri nta n'icyo bimbwiye none se wahindutse wiki wahindutse wiki n'ubundi ko ari cyo kukimeze kuko n'ubundi n'uyu munsi hari abantu bicwa kandi urabizi hari abantu baburirwa irengero kandi urabizi hari abantu bamburwa ibyabo kandi urabizi ikigeretseho uyu munsi uyu mugore muri cyo ari noneho mu mwanya yakagombye no kuba afite ijambo akaba yavuga ati ibi bintu kubera iki kubera iki banyarwanda banyarwandakazi umugabo bita

uyu mugabo agiye kubona abona bimwe yabwiwe si byo noneho birimo gukora abona abasirikare barimo kugenda batoratora abasivire bakabica abona imirambu yuzuye igihugu aratangira muri guverinoma aravuga ati ibintu bintu si ishobora kubishekeka'' niba hari n'umuntu wakoze icyaha agomba gushyikirizwa inkiko agahanwa ariko si ishobora guceceka kuzajya mbyuka buri mu gitondo dusanga imirambo yuzuranye imirambo yuzuranye ahantu cyangwa abantu babuza babo aratangira arabyandika arabyandika aravuga ati ibi bintu si byo twaharaniye yandika amabaruwa birasobanuka neza sededashoboanga ngo yagiye guhunga amaze kwandikira guverineme amabaruwa arenga magana rindwi abereka imfu z'abaturage b'abasivire barimo kwicwa n'abasirikare n'injoro kugeza ubwo perezida kagame ngo yafashe ikirahure cya ji yari arimo kunywa akimumenaho senti senta congo aravuga ati aho kugira ngo mbe muri ubu butegetsi bwica abaturage ngewe fashe inzira yo gusubira mu buhungiro ndagiye kugeza ubwo abo yari ahunze bamusanze muri kenya bamwicirayo ikibazo rero isuku umuntu yakora muri leta iyobowe n'inkotanyi isuku umuntu igihe kimwe yashukwa n'inkotanyi wenda akaba yasanga yakoranye nazo ahubwo ikibazo ni ikihe ikibazo ni ukuzishyigikira mu mafuti zakoze kuko niba abantu barakubwiye bati twe turi abantu beza dore tunakuvanye mu mashyamba ya kongo n'umugabo wawe wari urembye turakuzanye tukugeje mu gihugu ugataha ko ari abantu beza kuko uvuga uti barantahanyi dore rwose na rumwe ariko wagera mu gihugu abana b'abasore nka babahati bagatangira kuzimira abantu bari bafite imitungo yabo bagatangirwa kuyamburwa ureba uri senateri noneho ntugire icyo uvuga none se wavuga ngo wahindutse wiki n'ubundi uwo mutima wari ufite wo kutagira impuwe zo kureba umwana uba munsi y'igitanda cy'ababyeyi bawe n’uyu munsi uracyaha ufite kuko ntutewe agahinda n'imiryango yabaha utubirirwa bicwa umanywa nijoro ntunatewe agahinda n'imiryango y'abatutsi barimo kwicwa n'ubundi na fpr hamaze kubarurwa abantu bangana iki kuko impamvu wenda tunavuga imiryango y'abatutsi imaze kwicwa ugasanga ariyo yamenyekanye cyane ni kubera yuko ari bo batinyuka no kuvuga ari nabo byibuze ibyabo bishyirwa ku mugaragaro ariko abahutu bazimira ku manywa na nijoro bangana iki ku buryo uyu mugore atinyuka kuvuga ngo ngo inkotanyi bisobanuye ubuzima ngo kuba zitaramwishe ngo bisobanuye ko nta n'undi muntu uzishe ubwo budasabwe inkotanyi wabukura we iki yewe rero ntatizanye akora fasiti redi inkotanyi mfite igihingwa ihangwa hari tugihanga se nzajya utatira rwose zandukuye umwanya kuko aho amashyamba niyo bahaturekera niyo badusanga iyo byanyu baba ngo baje kutwica iyi ni inda nini iyi ni inda nini ikibabaje n'uko mu by'ukuri ari ibintu birimo gutsindagirwa mu bana b'urubyiruko ukaba wavuga ngo u rwanda rurerekeza he u rwanda rurerekezwahehe kuba umuntu ari senateri arakwatura inda hariya iminwa akayikurura ukagira ngo agiye kunywa igikoma gishyushye yarangiza agatangira kuvuga amangambure kuba interahamwe zarakoze jenoside ni ibintu biteye agahinda ariko ntibikuraho ibyaha ntibikuraho ubwicanyi bwakozwe n'ingabo za arapiyefu kandi ibingibi tuzabivuga kugeza tuvuye mu mwuka ntabwo abantu bafata umwana w'imyaka cumi n'ibiri ngiye ngo banyicire muri umunani w'imyaka cumi n'ibiri batamusanze kuri bariyeri batamusanze ku irondo batamusanze he basanze umwana yiyicariyeho gusa arimo ahunga imbeho yari iri munzu arimo yota akazuba ngo bamwice nurangiza umwire ngo ngewe ngo nge mbiceceka ntabwo nzaceceka abavandimwe ni baba bishwe n'interambwe baba bishwe n'inkotanyi ntabwo nzabiceceka ariko banyarwanda banyarwandakazi iyo wicaye muri salo yawe birashoboka ko wicara muri salo yawe uri kumwe n'umuryango wawe wose koko rwose nta muntu wawe n'umwe ugeze agira ikibazo kumva nyine ibyo birahagije ariko se iyo utekereza ko hari abandi bantu bari hariya bo bavuga bati twebwe twarapfushije twebwe twarapfushije tutitaye ku wapfushije uwo ari we tutavuze ngo ni uko ari umuhuti cyangwa ni uko ari umutu, ariko umuturanyi wawe gusa utiriwe ureba ubwoko bwe we akaba ari hariya avuga ati njye nabuze abavandimwe nabuze abana nabuze umugabo ukiyicarira gusa ukumva nta kintu bikubwiye wumva mu by'ukuri ni ibintu biguhesheje amahoro wumva bigushimishije ese ari nkawe ari nkawe byabayeho wakwicecekera. ubu se tureke abo bapfuye mu gihe cy'intambara tugaruke n'ubu muri kino gihe cyitwa igihe cy'amahoro igihe cy'amahoro uyu musenateri wirirwa wumva abapolisi barasa abaturage umuntu ngo ni uko ngo yambukije urukweto rumwe rwacagwa ku mupaka aho kugira ngo bavuge bati turagufunga icyumweru cyangwa se turaguhana amezi atanu ariko ntuzongere kujya guhana kugura urukweto hanze rwacaguwa bagahita bamurasa uyu musenateri ntabyo yumva abaturage barasirwaga ku mupaka wa Uganda ejo bundi bazira ko bagiye kwihahira ibyo kurya i bugande ntabwo uyu musenateri igeze abyumva yumva se ariko ibibazo bikwiriye gukemura abana nk'aba b'urubyiruko baba babura bakazimira burya nk'aho umuntu ari urujishi rwatakaye mu ivu uyu musenateri ntabyo yumva ntabwo ibintu byo guhora abantu bavuga ngo umuntu ngo nguwo nguwo ntese ngo muragira ngo avuge gute ngo ko ari mu bute yahagurutse se akareba iyo ajyaho kugira ngo avuga amangambure ejo cyangwa ejo bunda azabazwa kuko ibi bintu abantu bazabibazwa ibi bintu abantu bazabibazwa ntabwo bizarangira gutya ntabwo bizarangira gutya kuko icyo abantu bakeneye ni ukuri intera yamwe zarishe zarishe niba zarakwiciye ufite uburenganzira bwo kuririra abawe ukanabatakira kuko byo noneho byemewe na leta ariko wikina ku mubyimba no ku bandi bantu biciwe menya ko ubuzima bwose burangana imbere y'amategeko imbere y'umutimanama w'abantu abantu ndavuga abantu nyaabantu batarabaimitsinda nini cyangwa umutima mubi ubuzima bwose burangana tubyumvikaneho rero amagana ubwicanyi bwose bwakozwe n'intera hamwe n'abaturage bari bishyize hamwe nazo wamagane ubwicanyi bwakozwe n'ingabo za fpl wamagane uburimo gukorwa muri kino gihe wamagane ikibi cyo cyose kuko abanyarwanda muri rusange turetse n'ibi bintu by'ubwicanyi bikorwa n'inzego za leta n'abanyarwanda kugiti cyabo wagira ngo abaturage doga umuturage ku muturage umuzimu w'ubwicanyi yabinjiyemo turirwa twumva abantu bica abandi ngo umugore yishe umugabo ukumva ngo abantu ngo ngo abana b'abasore babiri barwanya umwe yica undi abantu bagasanga imirambo ku biti ngo abantu biyahuye udashobora no kumenya niba koko biyahuye cyangwa bahotowe kubera ubwicanyi bumaze kuzura igihugu ibintu byose tukabirebera tugacece doga abantu bicaye mu nama hariya ni benshi cyane iyi nama yiswe ngo ni igihango cy'urungano murababona bicayemo abategetsi aba b'urubyiruko iki bose bose baricaye kandi bose nta n'umwe utazi umuntu waba warishwe n'inkotanyi ariko muri cya mwana akaza akavuga ati inkotanyi bisobanuye ubuzima bisobanuye kubaho bagakoma amashyi abandi bakavuga bati tubonye umugore mwiza tubonye umugore rwose uzajya utuvugira ibyo dushaka bakumva ari ibyo ariko nta n'umwe utekereza ngo ariko ibi bintu turimo kubiba mu bana bitari ukuri ejo bizabyara iki uyu ko ari umusenateri ntabwo yirirwa abona abagore bagenzi be bafite abana b'ibitambambuga bo muri kangondo bari ku gasozi banamye ku gasozi kandi ako gasozi bagashyizweho n'ubutegetsi buyobowe n'izi nkotanyi avuga ariko iyi nda nini iy'inda nini iy'inda nini bagenzi iyo abanyarwanda twumvaga twari kumvira abantu bazima nka ba rugamba bagiye bavuga amagambo akomeye rugamba sipiri abahanzi b'abanyabwenge bavugaga bati nyabuneke inda nini muyima mayira muyima mayira aho yaturuka hose muyima mayira mu mpundebere vurema turi ni uwo nyine yiteguye arasamye yiteguye kurya ukwezi ni kugira ubagushire bampereze miliyoni zingahe abapfa bapfe bapfegewe ntacyo bimbwiye dore nyine uko mumureba niko mu mutima no ku mubiri hose bimeze Banyarwanda abanyarwandakazi tubashimiye umwanya muduha mutega matwi ibiganiro byacu tubashimiye ibitekerezo muduha ariko ndagira ngo nongere mbabwire ntinyaboneka amakuba yagwiririye Ama yagwiri u rwanda bwaba ubwicanyi bwakorewe abaturage mu bwoko bw'abatutsi byaba ubwicanyi bwakozwe n'ingabo za fpr zikica abaturage b'umu bwoko yewe nibyabibanjirije byo muri za mirongo itanu n'icyenda cyangwa ku ya cyane nta na kimwe cyaje gitunguye umuryango nyarwanda byose byagiye biza abantu babireba bakicecekera bagaceceka kugeza ubwo tugeze ku bwicanye indengakamere nka buriya muri mirongo icyenda na kane ariko igiteye agahinda n'uyu munsi dukomeje kwicecekera abantu muracecetse ntimushaka kwamagana ikibi niba nkeziyimye ubwami nibujyaho bugahemukira abaturage bamwe ni nkeziyimye ni ukubukomera amashyi kugeza bibya imvururu zo muri mirongo itanu n'icyenda repubulika ya mbere nijyaho ni muri banki ezi ni ukuyikomera amashyi kugeza igihe iviriyeho muri mirongo irindwi na gatatu iya kabiri igiyeho muri banki eza heza uwimye ni ugukoma amashyi mukananirwa kwamagana kwa magana ikiri icyo aricyo cyose kugeza bivuyemo impfu zingana kuri inkotanyi zigafata muri banki eza abantu bagapfa mugakomeza mugakoma amashyi ni ikihe na kimwe muri ibyo byose kigeze kigwirira u rwanda gitunguranye abantu batarebaga ko gishobora kuba ifite umuteze amatwi Banyarwanda abanyarwandakazi niba muhitamo ko u rwanda rukomeza kuzajya ruhora rusenyuka mururebera nimukomeze ariko niba mushaka yuko u rwanda tuzaruhindura igihugu kizima ni ukwamagana ikibi icyo ari cyo cyose utitaye kugikora utitaye kugikorerwa. cyaba gitoya cyaba kinini ukacyamagana icyo ni cyo cyonyine gishobora gukiza u rwanda ikindi keretseho nimwifuza kumva nimwumva ko mushobora guhaza imitima y'abanyepolitiki inyota yabo n'inzara yabo bafite akaba ariyo muzajya mugendera mumenye ko birangiye mumenye ko nta rwanda dufite ibi turabivuga uyu munsi nyuma y'imyaka icumi cyangwa makumyabiri cyangwa mirongo itatu cyangwa ijana tushobora kuba zaba tutakiriho ariko abanyarwanda yuko gukomeza gukomera amashyiki bianze bikunze bizahora bibageza mukaga nibyo byo byabashyanye mu mashyamba ya za uganda na tanzania muri 59 Ta na, na, na za kongo na za burundi nibyo byatumye byatumye akajagariko muri za 6 na kangahe igihe habaga ibitero by'inyeshyamba zitwaga inyenzi nibyo byatumye za kudeta zo muri mirongo irindwi na gatatu ibyo byose byarareberewe nibyo byatumye muri mirongo cyenda na kane dupfusha abantu bangana kuriya nibyo byatumye za miliyoni z'abanyarwanda zijya mu mashyamba ya kongo zikajya kwishyirwayo n'amasasu n'amafunyinkuta nyina za macinya nibyo bitumye n'uyu munsi hari imiryango y'abanyarwanda irimo kwirirwa iboroga ivuga ngo twabuze abacu umwana wanjye yazimiye umugabo wanjye yazimiye umuturanyi wacu ntitukimubona ariko muracecetse icyo mwifuza nicyo muzabona ndababwiza ukuri ko icyo mwifuza nicyo muzabona umuntu wifuza kuzarya pome abiba atera akabuto ka pome ntabwo ushobora gutera urubuto rw'ipapayi ngo uzarye pome ntabwo ushobora guhinga amasaka ngo utekereze ko uzasarura ibirayi ikintu ubiba nicyo uzasarura ibyo mwifuza kubona rero nibyo muzabona kandi ndabibifurije nimwifuza kubona amahoro muzabona amahoro nimwifuza kubona amakuba muzabona amakuba nabagira nte mugira amahoro rero kandi imana ikomeze kubarinda kandi imana ikomeze kubarinda kandi imana ikomeze kubarinda